Hagati y'uwitwa Killaman na Micky amagambo yabaye menshi bidasubirwaho, kuko byageze aho Killaman avuga ati: "Ngewe noneho ikintu ngiye gukora, ngiye guhimba system cyangwa se uburyo bushyashya nzajya nkoreshamo abasore n'abamama, kuko abakobwa barandembeje." For example, Micky yabaga afite gahunda yo gukina saa 2, akaza saa 7, akaba afite gahunda yo gukina wenda saa 5 aribwo ari bwinjire mu kibuga, akaza saa 10. Urumva Killaman ibyo bintu byose akabiceceka, bakajya mu kiganiro bakarebana neza nta ribi, ariko nyamara ku mutima karimo. Byaje kugaragara uyu munsi iri joro ubwo Killaman yaje gufata award. Nyuma yaho ageze hanze aravuga ati: "Kabisa ngewe Micky yandambiye." Micky iki? Ibaze kugira ngo uzane umuntu umushyire mu kibuga, yagera mu kibuga agatangira kuzamura umutwe, agatangira kubyimba, akakwereka ko akurusha ubwenge, washaka no kumukebura ahubwo akakurusha umunwa. For example, Micky yaje ari kumwe n'uwitwa Regis, niwe wari umurangaje imbere. Noneho amaze kubona ko agize akazina, aza gukora channel. Amaze gukora channel, Regis aramufasha, aramuzamura, agera aho channel ihembwa amamiliyoni. Ariko birangira uwitwa Micky azamuye umutwe n'urukundo yamuhaga, kuba mu buriri bagira iki, ibyo byose aramukupira, ahita amuzaniho uwitwa Aga Promoter, ari ubu bari kumwe, ariwe byatangiye ngo amwita mubyara, ariko kugira ngo kuko Aga Promoter atakundaga kuvugwa cyane. Ibyo bibaho, ahita ajya kwa Killaman. Ubwo kwa Regis avuyeyo, ageze kwa Killaman naho ibya Regis bitangira kurusha imbaraga comedy za Killaman, bituma bigenda nabyo bipfa nyine, bipfapfana, kugeza uyu munsi aho atakiboneka muri comedy za Killaman. Ndibaza nk'iyo aba yaramushyize muri My Heart, aba amutesheje umutwe byatari. Ubwo bisaba kujya guhimba inkuru uti yarapfuye, baramufunze, bagahimba inkuru kugira ngo bigaragare ko icyuho nyine gihari, cyangwa se icyuho bagisiba. Urumva ni ikibazo. Rero niyo mpamvu amagambo yabaye menshi, ndagenda mbagezaho izindi updates. Umwe aravuga undi asubiza, umwe avuga undi asubiza. Urumva ko ni ibintu bikomeye. Iyi ni nitwa Lion, mukore subscribe cyangwa murorere.